Nongeye kubasuhuza mwe mwese mwiyemeje kujya mubana natwe buri munsi kugira ngo tujye tubagezaho ubumenyi butandukanye, ariko namwe kudukurikirana kwanyu cyangwa se ibitekerezo byanyu bituma tubasha kuzamura urwego rwacu. Niyo mpamvu uyu munsi nazanye indirimbo ya Karahanyuze Nyarwanda yitwa Izuba Rirarenze. Nk'uko mubibona cyangwa se nk'uko mubyumva, niyo ndi gucuranga ahangaha nifashishije gitari acoustic. Capo nayishyize muri gamme ya kabiri cyangwa se icyo twita fret mu Cyongereza. Amanota ayigize, inota turaza gutangiriramo cyangwa se guheraho ducuranga, niyo turita la mineur cyangwa se abenshi bakunda kwita A minor mu Cyongereza. Turaza gukurikizaho inota bita C mu Cyongereza cyangwa se abenshi bita do mu Gifaransa. Turaza kongera kwifashisha inota bita ré mineur cyangwa se D ariko iri minor mu Cyongereza. Tuze kongera kwifashisha inota bita G cyangwa se sol ariko iri majeur. Ayo ni amwe mu manota abashije gukora iyi ndirimbo ushobora kwifashisha ukabasha gucuranga iyi ndirimbo bita Izuba Rirarenze. Ubwo ubu ibi ngibi tubereka aha ngaha biraza kureba cyane cyane abantu nyine bazi uko aya manota afatwa. Uramutse utabizi, watwandikira muri comment no muri description ya video turaza gushyiramo nimero ya telefone ushobora kutubona kugira ngo igihe cyose ubashe kugira ikibazo, wenda uri kwiga wenyine cyangwa se ushaka kugira icyo tubaza cyihariye, ushobora kutubona. Iyo nimero iraza kuba irimo rero kugira ngo mwese mwese muze kureba. Ushoboye kugira ikibazo, ushobora guhura n'ikibazo, yabasha kwifashisha nyine atuvugisha. Ngira ngo nkwibutse, wowe ushaka kwiga gitari bwa mbere cyangwa se ukaba ushaka kongera ubumenyi bwawe hari ibyo wari usanzwe uyiziho, ubu ni uburyo bwiza bushobora kugufasha kuzamura impano yawe cyangwa se wenda bushobora kugufasha kuzamura urwego rwawe mu muziki. Nkundira ngukunde.